Projet zawe zose ziba ari igihombo ubundi. Munsi ubwo. Ariko bipfa kuba bamaze gukura baga telefone. Telefone se? Uzi ikintu gihari hariya muri guriya mudugudu gwa Mugwegwe? Ni ukuziri, ntuzongere gusubirayo. Subira ushaka iki? Baradukaniye. Subira ushaka iki? Ko batuvumbuye? Uwo bafata no guhita bamuca umugongo, ariko Batuvumbuye. twaragariye we ufite ibishimba adaha, uwatetse atahura. Ariko Uwagize hari akantu wakoze k'ikosa. Iki? Nta muntu utwara amata burya ngo afate amata yatware avane mu rugo yajyanye. None ko twari tumusabye byibuze n'igikoroto c'ijana akakibura, kandi kari agasuzuguro. Ntabwo kari agasuzuguro, ahubwo urafata umuntu avuye gukama, wavuze ngo zana icyo cyasi uterere Ahantu amata. twabikoze nabi mwana, ahandi twagiye tukamena n'ibiryo kandi afite abana sha, aribyo bari gucungiraho n'impinja. Oya, biriya byo kumena ibiryo ntabwo birenze aho kuryamisha cya kigore hanze. Ariko nawe umuntu turamubwiye tuti nuko imbuga idakubuye tukujane kugufunga, atoye no ufite senyisa. Tese, ngo reka. Ari ngo reka, none ko ndi kubona abana bawe bacamye umusatsi wajya barwaye bwawe. Ahubwo warese tukajya tureba n'amatuwarete no mu buriri uko basasa. Wahera ku y'iwanyu. Dare dare, ariko ntaco naco Tukajya cyashoboka. tureba, tukajya tujya mu buriri tukareba bashashe. Tugiye kugendera mu nzego za leta, nizo tugiye kwibanda Ariko kugendera muri ubu leta yacu no mabwiriza. kuzayishakira izina ahubwo. Agatandaro, akarima k'igikoni, mituweli. Gusasa supaneti. Nuko hari aho badusabaga rero badge, tuzazikoresha dute? Ukoresheje Ibihamya ko ukoresheje badge rero. Wayikoresha. Zirahenda. Wavuga ngo urinde Wavuga ugiye ngo ugiye gukora iki? Ariko ubu ngubu aha ngaha wabihakana, wahita uhakana. Ko wazakoresha iz'ubukarani. None se ubwo ku buryo ahantu Ubwo bazi bisaba ngo gusoma. ube ufite kampani. Oya. Hmm? Ujya n'ahantu ahubwo uzi ko batazi gusoma, ujya hazi gusoma handitseho umukarani. Hari umuntu ejo bundi numvise mu makuru. Bari bafunze nabanje kumutegeka. Pfukama hasi uyimpupfukame. Cyanda mwana, tuzamwira uyu muntu uri kuzamwira Zana pfundura vuba vuba. Ejo bundi twagutumye he? Soma aho Kwa tuzatoroka. gatara kabasanze nta kintu kiri. Soma tuzatoroka. Afesa soma, soma iki? Sarakuroga. Umva se, genda kwa Kanyamihigo, umanze uce kwa Virginie, uragera kwa Sadara bugoroba, sibyo? Umva, ariko ujya ureba ingo zitarimo abasore, tuzatujyana mu rugo rurimo abasore Ingosha. bakatukunda. Ingosha. Ujya ureba ingo zitarimo abasore. Reba nka Gakwege wacitse amaguru. Umwe ugendera mu kagare. Uje no kwa Buhigiro, urawaza iby'umuntu. Kimwe umwe ugenda gutya. Uje no kwa Kariyope. Kariyope buriya uzi ko Kariyope yize shotokani kera? Shotokani. Ndabona kurangura. Niyo mpamvu ruvuga didimanga ngo bamukubise ingumi ngo umutsi wa hano ngurikaraga, ngo buriya ngo warizinze uripfundika, niyo mpamvu avuga turagurika. Nese nta mwamuduhoyo, reka kuvuga ndapfusana. Sistemura. Ntazanangira igemura. Wowe urafata amafaranga ukagenda ukigurira, ntungurire. Umva se, jara hirya mu mayira abiri, inzira urabona iturutsemo abantu benshi, turahita dusinya. Ariho duhagarara. Tuza natwe turi kubindira hano, turi ko hari ikirava. Ninjya mvugiriza kabiri. Kandi ugira abantu badafite imbaraga. Ntajya ufite angahe? Nayo ngaruye 400. Uryeho iry'itanu, 25 tugabona, genda. Mvugiriza kabiri mumenye ngo baraje. Oya, umoke nk'imbwa. Nk'imbwa. Turahita tubimenya. Moka Moka twumve. Mbese ubwo urabishobora? Ongera ijwi. Oya, uko ni ukurira wacyone urimo Urimo urarira. Injangwe. Eh? Ukabwira ako kaze nyine. Uwo mubwira ze hano. Umubwira ze nyine. Genda ja mu kazi kawe mure. Umubwira ze, eh? Sinumvise afite akajwi nk'ak'uruhinja se? Stop, hasi. Ariko ho hagati amabere bagiye kuyakingirana, eh, warabyibagiwe bose, urandeba iki? Wowe ku ruhande witwa nde? Kaneza. Kutari mu mudugudu cyangwa uri indaya? Uri indaya, waje gufata. Reba bamanzu babaze amazina gabo, urebe mu gitabo ko tubafite. Waje gufata abagabo wewe. Ni mu cyaro. Wowe witwa nde se muko? Wowe urimo undeba ukandura nk'intozi. Yewe nitwa, ntabwo uzi kuvuga se? Nitwa Winnie. Arakubwira ngo yitwa nde? Winnie. Winisi ni igiki? Siko yitwa nde? Karemera. Wanyu bakoraga iki? Wewe ukoraga iki? Ntabwo ndabona akazi. Nsoje kwiga. Umuntu akubajije vuga ngo ukoraga iki? Nsoje kwiga vuba ntabwo ndabona akazi. Hari umwaka. Umukobwa wa Karemera uretse tukamubwira ko Karemera muza aramukomeza atwica. Umukobwa ni Karemera. Mukuremo. Mubwire ibyo nkubwiye. Umva se. Bimubwire mwiherere muje kure. Umva. Kugira ngo imisatsi sibyo? Ntukaza wagenda mu ishyamba abahungu batazagufata. Sibyo? Usuhuze so. So turaziranye sha. Kirasiko ngo nta kibazo. Uretse gato. Ubwo mubwiye gute? Ndatumva. Kirasiko nta kibazo. Abayobozi mwahuye barakubwira ngo agira umwaka musha muhire. Yego. Tukomeze muhahe murongo. Ibyo gusa. Ntagira indi jambo ari gucika. Natwe tugende. Wowe ujya he? Wose yitwa nde? Wose yitwa nde? Bitesha. Inde? Jama hasi. Jama hasi. Matiyasi. Jama hasi. Siko ni Matiyasi. Jama hasi. Matiyasi. Bari kukubwira haguruki ku butaka. Matiyasi ageze cya. Matiyasi se umuyobozi wese reba cya gihe tuja mu bukwe kwanza bampema. Sibyo? Nyanya n'imbwa kwijeje ku myugariro. Wa wundi babwe ngo nayobora ubukwe. Wabonye ibintu yadukoze. Jama hasi. Yewe, iswe ni Matiyasi. Matiyasi. Wowe mbabara. Wowe iswe ni nde? Karegeya. Bari bagutumye iki ku muhanda? Karegeya so undi meze gutya. Bari bagutumye iki? Ye? Karegeya so undi meze ugenda gutya. Siwera? Karegeya so undi ugenda gutya. Ngo siko ni Karegeya. None se kuki yakubyaye mugenda na uziko nzi kuri mugatabyara abantu bazima. Karegeya? Kwa ko bameze nka kadahwema. Siko ni Karegeya. Abakobwa be ntibanditse rero. Muri abakobwa nta n'umwe wanditse. Ubuhe sababu nta n'umwe uri mu gitabo. Uyaba Karegeya si abaga mu gitabo. Na Karegeya nta muri Karegeya naho bamutunze abayobozi. Oya ngo burango ni igisabisho. Uragenda ngo bamwifotorezaho. Ngaho rero mutange amafaranga y'umutekano mugire vuba. Ewewe. Ayibishingwe ayo oya gireyo. Uretse bari bagutumye iki ku muhanda? Gusura umwana mwiganye. Ugira umwana se? Zanakisha iki? Umwana mwiganye. Nuse telefone yanjye. None se muko? Manu, uretse igira hino. Oye, uyu mukobwa porono asigenda muri telefone. Uyu mukobwa agira porono muri telefone. Rahira. Muko. Iyi no porono muri telefone ibi bintu ubimaze iki? Porono. Ninde wabirebaga? Nka ufite imyaka ingahe wemerewe kureba ibi bintu? Kuko abakobwa bikigesha bakutse. Ni gukuka gusa se? Sigara ubu ni ukuvuga uyu ni umuzimu. Sigara bakwibere ibintu byose abizi. Bishyura ibyo bishyura. Porono rero iyo ufatanywe porono nayo urayishyuza. Ni ukwishyura amande 30,000 cyangwa se ugafunga imyaka 6. Igifungo cyavamo ahubwo akicwa. None ko yatwara bikizo n'abanyarwanda. Turabimenya nyuma. Ngaho mwishyure. Kandi ngiye amafaranga aya warayafashe. Amaki? Ariya nta mafaranga se? Ngo hari handitseho rwa. Zana amafaranga. Muzamuye wava muzana amafaranga. Ngo iki? Tuvuze ngo muzana. Mahaguruka. Amakuru ganyu. Yewe mwihute. Nta telefone mugira tuwe. Mwihute. Kamera. Yewe. Urageze. Amakuru iki? Bwagize. Mugaruke sha! Bagiye. Bihorere. Aya, iki gisaza ni kitukanze. Kiratwaye iyi ngirimo poro. None siniyi. Poro ni muri izi. Zibikire hamwe turagurisha ku mugoroba. Mwe turaburamo icyatanu cyatanu. Cyatanu? None uzi ko poro kwazo nazo tuzigurisha ariko kwazo. Irambwa ko itari kumoka ngo tumenye ngo abandi bari hehe, turamenya ibintu turabibariza hehe. Utari kumoka sha. None se muyobozi, aha hantu ko mbona ibiti mu bimaze koko. Ibi bintu bikorwa muri hari igihe rigabo ryaba baza no kubyiba nijoro, urumva nijoro umuntu abaryana. Hari abashinzwe umutekano ukuntu babacunga ku jisho gato bakaza bakabituma. None se ubwo nkawe nk'umuyobozi, twebwe twicaye mu karere tuzi ngo amashyamba ameze neza, muri kuyacunga, turimo turatanga raporo hejuru, tuzi ko ibintu mwabikoze neza. None reba ibiti bimaze gutemwa mu hano byose. Koko ibi bintu ni ibiki koko? Ntabwo muzi ko ibi ngibi ari ibidukikije. Ntimuzi ko bifitiye igihugu akamaro. Ndebera ibintu muba mwakoze. Ni ukutubabara ntabwo bizongera rwose, ubu abaturage ndaza kubihanangira. Ni ukuvuga ngo uyu munsi ngiye kubivuga sinzagaruka kubisubiramo. Ni wowe twihuriye uyu munsi, ni we mbyibwiriye. Ntabwo navuze ngo bigende gutya. Ndashaka ko utumiza inama y'akagari, abayobozi bose bo mu kagari. Iri shyamba rikurikiranwa. Iri shyamba sinshaka ko n'ishami ryongera kuvamo, kuko murabona ko muri kuduhombya pe. Ahubwo umurabyo uratinda. Reka ngende mbirukanye umbazane bose. Ukora inama ibi bintu bikemuke, ntagire ikindi giti na kimwe. Oya wowe kora inama, giye muzamara kora ibi byo mwakoze, nta kundi. Sawa. Nizere ko ibyo bintu tubyumvikanye. Oya ndabikora rwose. Ewe, umuyobozi niba byose mbanembera mu mashyamba ndeba uba wahagaze. Ayiwe. Ego. Uretse aho gatoya. Ese wo kuri kumpagarika? Kuri kumbuza kunyura. Agira ngo yahagarike. Ego Yesu wanje. Ndetse ni ibiki? Cyaho. Ndetse muze nkugize nte. Tangize iyi telefone. None ihenze. Ako si ibi ni iki we? Ego Yesu. Ego. Nese mbagize nte. Ntabwo bavuga amagambo make. Ubutaha no kuzana imakasi bitwaje turabigurisha ukazi. Ariko urabona ukuntu abyibushye nka bya bitsina batera mu ntuze muri toilette. Ntumubona. Ngaho mbase mumbabare nigendere. Ujya. Amatelefone yanjye nigere se mbagize nte. Bande. Umusaza nabonye afite ego Yesu. Vuga amazina yanyu ko nayo. Ikivamo gute? Kuremo kubera iki? Ewe akira. Vanamo ivaniremo. Utankubita pe mbabarira mwere gukomeza kunkubita. Mu gitabo ko nta urimo. Gitabo cy'iki se kandi? Witwa nde? Witwa nde? Clarisse. Tuye mu Yesibo. Uri mu Yesibo? Ntabwo uri hano. Ntabwo niwe mu Isibo ya hano. Nta uri mu gitabo. Andika ubuzererezi. Inzererezi gusa se indaya kabwera. Guteza ubwoba. Guteza ubwoba abantu sibyo? N'umubyibuho akabije. Utongera kunkuta. Kugambanira agace. N'umubyibuho akabije. None kubyibuha iki cyo kubyibuha turakimuhanira. None se ko buryo mwenda kumpondaguruza ukuri kumva? Rwose mbabarira pe muze mbabarira ntongeye kwihuta ngusabye imbabazi. Uretse mfite abana bangahe vuga vuga. Babiri. Manza wicare. Nta numwe wagwingiye urimo. Oya. Nta bwacyo warwaje? Ni ukuvuga ngo burabakira. Iwawe muryaga kangahe ku munsi? Gatatu. Iki ni iki? Iki mu gitondo. Oya ibyo nabyo urabizi ku mugoroba. Biterwa pe ntabwo ari buri munsi ntabwo kurya ibintu bimwe. Nyine muryaga iki ni? Murya kangahe iwawe ku munsi iwanyu? Turya gatandatu. Go? Kangahe? Gatandatu. Uzi ko iwacu nta na rimwe. Wamfashe. Abaga n'igihe tuburaye. Ufashe iki? Wagicucu. Murya iki n'iki ubwo? Muryaga iki n'iki? Turya ifiriti mu gitondo n'umureti. Tukanywa n'icyayi cy'amata. Mva mutoborinda. Natwe tugira icyo tubona. None se kugira ngo tubone ikijumba natwe biba byabaye intambara. Izo ndyo ni indyo zo kubwira abantu badedeye guca. Ye? Hasi. Jari hasi. Yego. Ariko afite amaryo. Kubita ku maryo ni byose byakumara iki? Banamo. Izi nkweto zigura ngahe se madame? 5000. Ingahe? 5 ubwo. Eko wa muyobozi mwiriwe. Mwiriwe neza. Bitesha. Mabere. Makurusi. Hasi. Hasi. Nukavuga n'umuyobozi ariko waba ufite ingofero. Muyobozi. Wabonye inyogosho sha. Inyogosho ubundi urumva. Je uruhara n'imvi bimeze nabi. Uruwahe? Umusatsi ukomeye. Nyakubahwa muyobozi. Karama. Abantu se urabazi? Nyaku. Muyobozi si wumva iki? Yongeye komeza uyifate. Uyoboye ikiwanda yawe. Niko wanshinzeho. Bite si wowe? Urabazi? Ntabwo nzi ahubwo buriya ndaza kubaza. Oya. Mwikirirwa mujya kuvugana ku ruhande ibyo mushaka kuvuga byose muvuge natwe twumva. Hari ibanga riri muze mujye kuganira ko muze. Ye. Hari ibintu by'ibanga uganira n'uyu muhungu niba ari uwawe cyangwa niba ari iki. Kuba kwicaje hasi. Ariko nuko tumeze nuko twabisanze. Wowe ntibari bahakwicaje. Ashinzwe iki? Uyu ni umuyobozi mu karere. Mugaki. Mbese. Oya komeza ufate izo nkweto. Nawe komeza ufate iyo telefone. Ahubwo iyo telefone yawe twabasabaga kwambara nyakubahwa. None se muyobo ibyo iby'ishyamba n'abaturage bawe bigeze bimeze bite? Ibyo twavuganye. Ibyo rwose byarakemutse kandi mu mbabare ntago bizongera. Oya se, oya garura umusaza. Garura umusaza, mugarure. Muzehe, wikirukanka nta kibazo ngwino. Icare nawe hasi nkaho. Shika hasi. Nawe shika nkaho narindi. Turinganize hari ikibazo. Tuze nta kibazo. Bigeze he bimeze bite? Abaturage twaravuganye ndetse n'abayobozi batwemereye ko batazongera gutuma amashyamba. Nizere ko icyo cyarangiye. Bazajya babanza bakicyanga mu mashyamba. Ariko kwangiriza amashyamba ni ibintu bikomeye. Ahubwo uwo muntu tumufashe. Kwangiza ishyamba ni bibi. Mugabanye ubwisanzure. Uyu muyobozi turanywanye tugira ngo uvuye kwituma mu ishyamba. Mugabanye ubwisanzure. Mugabanye ubwisanzure. Nyakubahwa muyobozi, ko mwari mwicaye se mwaruhukaga cyangwa mwaganiraga? Turi gusoma. Komeza ubudufashije. Okay. Ikintu ugiye gukora. Aba bantu ndabona bishaka kuba ari nk'akamenyero cyangwa ari ibintu bihaye. Aha banyicaje buriya ntabwo ari jye jyenyine. Bashobora kuba bahicaza n'abandi benshi batandukanye. None se muyobozi mfashe urebe iki gitabo. Garura araducika turagumana uyu musaza. Reka mpamagare DPC azayadufashe. Umusaza azamutugeza uriya musore. Uriya musore mubonye murumva. Uriya musore nahoze ndi kumubwira wa muhungu nsanze yatangiye umuntu hano. Namubwiye nti rero ukuntu bimeze nureba nabi bazagira bate bazagufunga. Andebe nyakubahwa rwose umbabarire ibyo uhuye nabyo muri aka kagari. Do banyambuye nta kintu bansigiye. Gusa ibi bintu nabyo byo kuba mpamagaye biraza gukemuka. Nabyo mu bindi ugiye gukurikirana icyo nacyo kigiyemo. Yego banyakubahwa. Yes, ni Manudi wanyu cyangwa se Manudi show ubwo ni kuri social media zose ni show pa kuri pa nana barapira man ariko nabyo nkoze. So jya kuri YouTube wandikemo Manudi show ujura filime zanjye urebe banga zanjye zose mba nateguye. Ni Manudi show cyangwa se nyite Mucoma bro.